Reka mbasuhuze, mbifuriza kugubwa neza, mboneraho kwihanganisha abantu bagize ibyago bakabura ababo ku bw'iki cyorezo cya Marburg. Reka rero tubihanganishe, umunsi umwe mu gitondo cy'umuzuko tuzababona ubwo ibi byose bizaba birangiye, iherezo ry'isi. Rero buri banyarwanda, buri munyarwanda wese kugerageza gukaza ingamba zo kwirinda iki icyorezo. Tugiye kubagezaho rero amwe mu mabwiriza ya minisiteri atangajwe. Ni itangazo rero rivuye mu biro bya minisitiri. Rero ibicishije ku rubuga rwayo, Minisiteri y'Ubuzima imaze gutangaza amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya Marburg cyangwa se Marburg mu mashuri. Iyi minisiteri kandi yatangaje ko igikorwa cyo gusura abanyeshuri basanzwe baba mu bigo by'amashuri cyari gisanzwe kiba buri kwezi kibaye gihagaritswe. Soma izi ngamba zose rero mu itangazo rikurikira. Akaba ari byo rero tugiye kuba tubasomera. Itangazo riragira riti: "Amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya Marburg mu mashuri." Ni itangazo ryandikiwe i Kigali ku biro bya minisiteri tariki 2 Ukwakira 2024, hashingiwe rero ku mabwiriza yatanzwe na Minisiteri y'Ubuzima ku bijyanye n'ikwirakwizwa ry'uburwayi buterwa na virusi ya Marburg mu Rwanda. Minisiteri y'Uburezi ishyizeho amabwiriza azakurikizwa mu mashuri yose kugeza igihe Minisiteri y'Ubuzima izatangaza andi mashya. Abayobozi b'ibigo by'amashuri ndetse n'abarimu barasabwa kugenzura niba nta munyeshuri ufite ibimenyetso by'ingenzi biranga uburwayi bwa Marburg, birimo umuriro ukabije, kubabara umutwe bikabije, kubabara imikaya, gucibwamo no kuruka. Rero abayobozi b'ibigo by'amashuri ndetse n'abarimu barasabwa kwihutira kohereza umunyeshuri wagaragaje ibimenyetso tuvuze haruguru, bakihutira kuba bamushyikiriza kwa muganga. Gushishikariza rero abanyeshuri kwita ku isuku, bakaraba intoki kandi kenshi, kubuza abanyeshuri gutizanya imyenda n'ibindi bikoresho, guhumuriza abanyeshuri ntibakabakure umutima, mbese ni ukubafasha kwirinda gukuka umutima, ahubwo bagakurikiza ingamba zose zitangwa na minisiteri. Ababyeyi rero barasabwa kwirinda kohereza ku ishuri umunyeshuri wagaragaje ibimenyetso bya Marburg byavuzwe haruguru, kwihutira rero kugeza umunyeshuri wagaragaje ibimenyetso kwa muganga, kandi agasubira ku ishuri ari uko abaganga bamusezereye yakize. Abanyeshuri rero nabo hatangajwe ibyo basabwa gukurikiza. Barasabwa rero gukurikiza amabwiriza ajyanye no kurwanya ikwirakwizwa ry'ubu burwayi buterwa na virusi ya Marburg. Icyitonderwa rero, hagamijwe kwirinda kwegerana cyane, MINEDUC iramenyesha ababyeyi ko igikorwa cyo gusura abanyeshuri biga barara mu mashuri gisanzwe gikorwa buri kwezi kibaye gihagaze, kikazasubukurwa nyuma y'igenzura rizakorwa na MINEDUC ifatanyije n'inzego z'ubuzima. Igihe rero hari ibikoresho byihutirwa umunyeshuri akeneye, umubyeyi akorana n'ubuyobozi bw'ishuri akabyoherezwa akoresheje ubundi buryo, harimo n'ikoranabuhanga aho bishoboka. Ku bindi bisobanuro, hamagara umurongo wa telefone wa RBC 114 cyangwa se 114. N'ayo mabwiriza yaje kuba atangwa. Ni itangazo rero ryanditse mu ndimi zirenga rumwe, kuko baje kuba barishyira no mu rurimi rw'Igifaransa. Nyarukira ku rubuga rwa MINEDUC cyangwa se Minisiteri y'Uburezi na Minisiteri y'Ubuzima, hose iri tangazo ririho, kugira ngo ubashe kuba wamenya uburyo bwo kwirinda. Reka rero tubashishikarize gukomeza kwirinda. Kwirinda biruta kwivuza. Amafaranga watanga kwa muganga aba ari menshi cyane. Koreshaho makeya rero wirinda, kuko kwirinda biruta cyane kwivuza. Niba isabune igurwa amafaranga 1000. Ukanga kuyigura ngo ukarabe intoki, umunsi warwaye uzakoresha amafaranga arenze 100,000 kugira ngo bakuvure. Rero kwirinda biruta kwivuza. Reka dukomeze twirinde, turinda na bagenzi bacu. Igihe ugaragaje ibimenyetso rwose, nyaboneka ihutire kugana kwa muganga, hanyuma bagukurikirane, wirinde kwegerana na bagenzi bawe, hanyuma ibyo byose bizagufasha kuba wakwirinda, urinda n'abo muri kumwe. Byashoboka ko ushobora kuba wakandura, ariko abo muri kumwe abo ntibabe bakandura n'iki cyorezo bitewe n'uko wabyitwayemo. Gerageza rero urinde umuryango wawe, umuryango nyarwanda wose, wirinde kuba bakandura icyo cyorezo, kuko ni icyorezo gikomeye cyane, ni icyorezo utacyitwayemo neza cyahitana imbaga y'abantu benshi. Reka rero tubashimire ku buntu mubana natwe muri aya makuru. Turabakunda cyane. Muri comment rero andikamo kuba wumvisha inkuru, igitekerezo cyawe kiba gikenewe. Uriya mwanya wa comment ni uwanyu rwose, mwandika ibitekerezo mufite. Hanyuma rero mu isegonda rimwe risa nk'irya nyuma, kanda subscribe niba utarayikora, ndetse na like, dukomeze kujya tubana mu biganiro byacu by'ubutaha. Turabakunda cyane rero, amakuru yacu nakagaruka. Ciao ciao.